urumva ibyo bintu urimo ari fresh mara umukobwa wibere yombi yo muri ghetto ya 20 afite iPhone ya miliyoni 3 cyangwa byiri da enye ya ebyiri umusore wabandi wiyo ngiyo bareranwe ngo ni fiancé we muhungu wowe utereta umukobwa ubonye afite miliyoni 3 mu isakoshi iwabo urahazi n'urugero cyangwa se ntuhazi ariko murakorana ahantu quelque part umushahara urawuze wowe uri ku uwo mukobwa sheri wawe murandikirana cyangwa muri kuvugana wowe ufite ya indi ya makemake ya indi wishyura mu kwezi ya indi leta yacu yakabyara yavuze ati abanyarwanda mwese mutunge telefone bakatworohereza ukagenda ukajya kuri makemake ukavuga ati rekarekana koma rutendere arimo arasengera umugabo nushaka nawe nta mugisha uzagenda mu rugo rwa mukobwa uzi kuryamana n'abagabo babandi umenye cyose n'udashaka ukamera nyine nka babandi bavuga ati sinzashaka aho ho ndakumva ariko nibuze kuzashaka wirirwa uryamana n'abagabo babandi ubize arabagabo wenda babeshya naka kubeshya ko ari Maria ariko urabize abakobwa benshi mukora ibyo bintu muba mubizi neza mubizi kuburyo niyo madama amuhamagaye muri kumwe witonda rwose ukabyubaha ukabyubaha ukamenya ko musangiye umugabo